igihugu cyacu gishaka iterambere ry'amashanyarazi tubungabunga n'ibidukikije. Muri 2015 nibwo Novenage yatangiye kubaka urugomero ibinyujije umukunkunga yari ibonye ivuye muri FONERWA ndetse na Banki y'Iterambere y'u Rwanda. Mu gihe twubakaga urugomero, abantu benshi babonye akazi hano barenga 450, 50% babaga ari abagabo na 50% bakaba ari abagore. Bose biteje imbere ku buryo bugaragara. Urugomero rwa Gaseke nakuyemo inyungu, njye wari uzi ibintu bya sudire. Rumva ni njyewe wahise mbonamo akazi kandi bampembaga neza ku buryo nashoboye kwiteza imbere. Nibyo byanteje n'intambwe kuba narageze no kuri ibi ngibi mubonanga. Hano ku rugomero rwa Gaseke nkora akazi ku bw'opareta, nkora ku mashini itanga umuriro w'amashanyarazi, narangiza nkanakora na maintenance yayo. Akazi nkora hano kuri uru rugomero rwa Gaseke ndi umwoperateri elegitirisiye, nkaba ndeba ibintu bijyanye n'amashanyarazi hano. Iyo havutse n'ikibazo nkabasha kugikemura. Urugomero rwacu rufata ingufu z'amazi rukazinduramo ingufu z'amashanyarazi. Dufata igice kimwe cy'amazi akaba aricyo cyo twinjiza mu muyoboro wacu. Noneho ya mazi kuko ari imicanga, ifite ikigega gishinzwe gufata ya micanga kikayivanamo. Ya mazi ageze muri wa muyoboro wacu agera mu kindi kigega gishinzwe gufata ya mazi kikayongerera imbaraga kugira ngo amazi amanuke mu itiyo afite imbaraga agiye gukaraga imashini. Ya mashini yacu ikaraga indi mashini itanga umuriro. Wa muriro wacu noneho tubonye dufite izindi mashini zishinzwe kuyungurura. Zimaze kuyungurura turawohereza mu matransifo. Ya matransifo arawuzamura agahita wohereza umuyoboro w'igihugu. Iyo tumaze kohereza mu muyoboro w'igihugu uragenda nabo bagahita bohereza mu baturage. Abaturage wa muriro nabo babonye ubafasha kuba babona nijoro, abana bavuye ku ishuri bakaba bakora etide. Nyuma yo kubaka urugomero, abantu benshi bagiye babona inyungu nyinshi cyane. Bamwe batangiye imirimo y'ubusuderi, abandi babona uburyo bwo gucaginga amatelefone ndetse no guteka ndetse no kwinjira mu nzu imurika ibona, nabyo ni ibintu byiza cyane. Mbere y'uko umuriro uza aha ngaha, ubuzima ntibwari bumeze neza kuko ntacyo gukora twari dufite. Nk'izi mashini zose ntazo twari dufite kuko nta muriro twari dufite. Twari dufite akamashini kamwe twakoreshaga ka mazitu, ariko wabonaga bigoye kuko ubuzima bwari buhenze, amazitu yabaga ihenze. Aho umuriro uziye n'aha ngaha turasudira. Hano imbere hari isaro yogosha. Ibyo byose iyo tubikora biduha agafaranga turakabona, n'abaturage serivisi bakayibona. Urugomero rwa Gaseke rwagejeje kuri byinshi ku baturage baturiye uyu murenge. Nta mashanyarazi yahabaga, abaturage ubu ngubu baracana. Ubundi mbere nacanaga ikibingo, none ubu ni ugukora ku mashanyarazi nzi kuyacana. Ubwo rero ntawe ngenda mu mwijima, ngenda ahantu hagaragara. Ubundi nagendaga nsitara ku bintu, none ubu ni ukugenda neza. Hose mu nzu haba hacanye ari nko ku manywa. Akazi nkora hano kangejeje kuri byinshi. Natangiye hano mfite abana bo mu rugo ndihira, babashe kurangiza. Nari mfite inzu ndimo kubaka, nabashije kuyikora ndayirangiza. Ubu ngubu ikaba ihagaze nibura agaciro ka 10 million. Nkaba mfite inka 2, nkaba mfite n'ingurube. Muri make aka kazi ndacyagatezeho byinshi. Kano kazi nkora hano Gaseke ku bw'opareta kamfashije ibikorwa byinshi mu buzima bwanjye, harimo kuba nakwibeshaho njye n'umuryango wanjye. Nanone byamfashije no kuba narengera ibidukikije. Inyungu dukura mu bidukikije ni nyinshi. Nk'uwo mugezi wa Gaseke wadufashije kubona amashanyarazi, niyo mpamvu tugomba kubibungabunga. Twacanaga mazitu ya kandi mazitu iyo yahumanyaga ikirere ikatwangiza no mu myanya y'ubuhumekero, ariko uwo mazitu twarazirambitse. Ubu ntawe ugicana gatadowa, turakoresha umuriro w'amashanyarazi gusa. FONERWA yaradufashije cyane mu gihe twubakaga uru rugomero rwacu. Yagiye iduha ibitekerezo, ikadufasha kureba ahantu hose ko ibintu biri kugenda neza, ko tubona amafaranga ku gihe, ndetse ibitekerezo byinshi twagiye tubikura muri FONERWA. Ndashimira FONERWA ubashe kutwakira urugomero rwa Gaseke. Nabashije kubona akazi, njye n'abagenzi banjye tubasha gutera imbere,
ndetse n'abaturage babashe kubona umuriro barimo baracana twabonye iterambere kandi turishimye. Urugomero rwacu ni rumwe mu ngomero z'icyitegererezo ndetse n'abikorera bafatiraho nabo bakareba ibindi bakora biteza imbere ibidukikije ndetse banabibungabunga.